Njye gutangira umwuga wanjye w'ubutubuzi. Ako si uyu munsi ndagira icyo ndonkara. Ariko ndabona nabahaye. Ahanini no mu bipangu muri bya mayoneze. Nkwereke. Banze nitegure neza. Ko nshaka kuzakujyana aho nkorera. Mu Busuwisi. Mu Busuwisi? None se ni ugupfa kugenda gutyo? Oya, umva ndashaka kuzagushakira ka kantu bita pasiporo. Oh no! Pasiporo batera gutya? Oya, pasiporo cyo kuko bambukiraho. Oya, ntacyo igipapuro se ko bacyandikaho bacyambukiraho. Oya, hari igipapuro utanga ukambuka ukajya mu bihugu byo hanze cyitwa pasiporo. Pasiporo? Pasiporo. Niyo nshaka gushaka. Nayo nzi pe. Ntayo uzi? Nayo. Wowe nzigurire ndaje nigushakire uzamuka. Siko bimeze? Nta kibazo. Ugurire? Amayinite 100. Oh no! Keretse kitazanyaka. Icyo usabye nicyo? Amayinite 100. Oh no! Oh no! Oh no! Umva mba mfite amadolari gusa, amadolari gusa. Ako amayinite 100 n'aka kantu nakubanurire ku kibuga cy'indege akira. Jizi! Uzamenye kuziba. Ugenda ukora amayinite 100. Sheri waje. Urabizanye ibiceri 400. Ahubwo tugende sibyo? Tugende. Buriya reka nkubwize ukuri. Abantu bose barangeze quartier. Abapolisi, mayibobo, abajura, abasazi. Ubu ushatse kuvuga yuko turi kumwe nyine rwose nta mwana. Kugira ngo wakoze iki? Oya, abapolisi biyenda. Ikizungereza nkawe. Kazuba zuba kanje. Nta wakuntwara. Urumva? Ndashaka kujyana mu Busuwisi. Umva. Oh no! Oh no! Abantu bose iyo mpageze barantinya bakiruka. Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! No! Nirukanswa n'iki? Uriya se yirukanye. Ahubwo. Oh no! Sinye n'abasazi. Oh no! Nkawe iyo wifata ukaza ugwira bumva nta kibazo ufite. Akira. Oh no! Oya mbabarira, uzi ibibazo mpuye nabyo. Aramuntwaye. Amugutwaye se? Oh no! Aramuntwaye yewe. Reka nkubwire ibyo ubwo butaka. Aramuntwaye. Sheri wanjye baramujyanye yewe. Ako sheri wawe, sheri wawe. Do. Reba. Wababonye. Kandi wana sheri wawe. Ni sheri wanjye. Niko, umukobwa nkawe ufite amaguru nk'ayari hana, ikibuno nk'icya Marina. Ibyo bisomye. Bisomye aho ngaho ku mubiri wawe. Noneho reba umwana gitakarawe, amatama nk'aya Kidumu. Ubwo ngubwo ibyo reka nkubwire kagiye nkwitwarire. Ntabwo yewe mbera Delila nkubere Samusoni. Ceka nkwereke. We mbera Delila nkubere Samusoni. Intare zizaza zishwanya gusa. Injaki, injeteri, indoniyeni, harya mukungu fundi yitwa nde? Oh no! Genda kaze, yewe. Genda kubita. Ufite imbaraga nk'iza Samusoni. Samusoni ahubwo nushaka. Uzabe Dawidi igiye nkwere yanga yamukingiraga ya myambi. Twigendere. N'ikimenyimenyi n'aka kagare njye ntabwo nongera no kukikoza. Reka reka. Ayiwe mama yiwe. Oh no! Wari wagiye? Nari nagiye kwikokinga yewe. Wari uvombye tu, ndabona mwana nari bigendere. Sawa. Sheri. Nari ngiye kwikokinga. Wari wagiye kwikokinga. Siriya mwana agiye ikinamara. Niko sha Imana mwafashije umwana wanyu. Uri iki sha? Ntago ndeba afite ubumuga. Ntago ureba. Reka mbanze ngusuzume natwe abana batubuze twarabamenye. Wowe Imana mwafashije umwana. Niko ubira ijisho n'iry'umuntu. N'iry'umuntu. Mwese nkani? Mwese nkani twayemera rwose. Nibi bifaranga byose ufite? Ibi faranga nawe wagira. Shaka kuyaguha reka nanjye njye kuyarira mu bude. Ako se ubundi sibyo kukurenganya wawe. Nubwo tuba twigize abatu n'ubundi rakamare nako umunsi twahuye nzagukoma. Negereza abandi siramu. Ari uyu munsi ya muboss arame mu 10 gusa yambaye neza akose kumba nayo cyenye cyumba kimwe abantu mwe. Ababyeyi. Muntu w'Imana mwafashije umwana wanyu. Muntu w'Imana mwafashije umwana wanyu. Muntu w'Imana mwafashije umwana wanyu. Abaye iki? Muntu w'Imana mwafashije umwana wanyu. Ntabwo ubona? Mfite ikibazo cyo kutareba. Aba ni babatubuzi bo muri Kigali njya numva pe. Ntabwo ari bya bindi by'abatubuzi mumenyereye boss. Kuko n'abantu batagira amaso bafite ubumuga bwo kutareba natwe rwose tuba twicaye ku muhanda gutya tubiyambaze. Muntu w'Imana mwafashije umwana wanyu. Oh no! Muntu w'Imana mwafashije umwana wanyu. Gusa mwisakasake wenda nta mafaranga zo kunywa gacyayi. N'Imana umwana wacu. Ati kuri iki cyumba tuvesenyeho nawe. Iki cyumba ati. None se boss ubuze na 200 umereza? 200? 200. Uyu ese muzajya mutubona dufite izinda mu gihe utwara abo twarababaye. Tutareba boss. Muri Imana mwagize neza mukadufasha. Hakiri umwumbati n'ububanza ubyihorere. Nese boss. Mubaza akantu. Hambwa ngo ndi umwana w'Imana kandi ndi umwana wa Satani. Mubaza akantu kamwe boss. Ufite ibiceri cyangwa inote? Mfite umwumbati wonyine. Umwumbati. Hakiraryaho. Ariko se wamukinga. Ubona twebwe twaraje kwicara hano ku muhanda cyokoze wabona koko wasanga. Uzi ko wamura muteka urareba. None se nkawe kwambara neza ukagenda kinya ibyumbati mu muhanda koko bikumariye. Wabona twicaye hano mukagira. Twebwe twari twigiye umushinga wacu neza. None se urarinda imyumbati. Ni ukuvuga ko nicaye hano nayireba. Dore ngiriya rwose. Ah, muruzi ko ari umutubuzi. Hano imyumbati iri hariya mu murima. Oya genda niba nta mafaranga ufite genda. Genda rwose. Anigendere. Reka nshakire ku. Iyo mana nshaka nzegera kwa Satani we data. Genda genda. Ni igikiza. Iri ni igare. Utazi igare? Kubera mu Busuwisi rero tuba tumenyere kugenda mu modoka, indege, aba ibintu by'amagare ntabwo bikunda kuba biriyo. Ibintu bya moteri byo tugenda. Ahubwo reka niruka, tujya kuneka, tujya kurya ubuzima. Sibyo? Oh no. Igirayo. Se kubera utayiheruka kugira ngo usure bumubike hasi. Hoya iyi ntabwo ari imodoka ariko. Urabona se bitari gukunda? Hoya. Wowe vajya tugende. Ntabwo bajya gutya. Ntabwo bajya ngaho. Twagiye tugende. Usure bumubike hasi kuko utari. Tugende sha, tujya kurya ubuzima sha. Icareho tugende. Tugende sha. Umuriro? Dore. Nabyibutse twagiye. Shiri, wabibonye? Wabibonye? None se wacyagiye. Igare ry'abandi we, ubu se ndavuga ngo ikira. Niba ukwirarira ngo ndatwara abagore bakantwarira igare madirimiya. Shiri, apo, ahubwo reka nkwereke. Iki kigali nicyo twatoraguye. None tugisiga hanga. None reka nyisiga hanga tugende njye kugura akantu ahubwo sinakugura gake. Oya sheri ngiye ndi kumwe nawe mba nahaze umunezero wonyine. Apo, tugende narebe ugende usuhuza ababyeyi, ubwo ngubwo nzahugura n'ikindi gihe. Sibyo? Mwafashije umwana wawe. Bite? Uno w'Imana mwafashije. Oya bariya baba abatubuzi. Oya ni abatubuzi na. Oya ni abatubuzi nibyo bihanze. Mu Busuwisi nibyo bihanze. Aho bava twigene mugeze wawe. Oya, uyu muntu urabona. Cyangwa se urabona ibi ngibi ari byo yishiriyemo abantu bagiye bamufasha. N'Imana mwafashije umwana wawe. Ntureba se koko? Ntareba nyine. Ona atari mu. Mbese sheri ikibazo ko ufite amadolari. Amadolari? Mfite amadolari ntabwo nicyo muha. Wabona aho yavunjije. Wamuhaye se basi ubu nta noti umva. Ubu nta noti ya 5 ufite. Reka da. Habe na make. Uwo mukobwa avuze neza cyane rwose. Iki twari umukobwa. Umvisha avuga neza cyane. Ijwi rye rirerekana ko ari umukobwa. Ngo iki? Ijwi rye. Ibi ngibi babireba uba ari kukurebera amanota ngo twigere. Oya reka uyu ni impumyi uza ari kundeba. Oya ni impumyi. Oya tugende rwose. Umva noneho ufite amadolari. Ko utabona aho uvunjisha ndaje mufate tugere muvunjishirize mpite nzanyaguhereza. Sibyo? Giriye neza wansigira nayo kurya mama. Oya nawe mfite rwose sheri. Bizi se n'andi mafaranga. Koko boss uciyeho. Uciyeho boss. Mumaze kwikira. Imana wafashije umwana wawe. Mu byaceye 400. Numara aranaseka neza. Mva gicucu. Amafaranga ugiye kugura ntabwo ari ayanjye ningakura yansubiza tumvikana ukabona ko ntaryo ngewe ndayajyana ndakuraburiza sinsanzwe muzi muri quartier tw'umutugu ndayajyana ndakuraburiza ndamubwira mwana ntundaburize sibyo we ntubivuge ndaje ndagaruka sibyo ndaje ngaruke sheri njyewe nkunda gufasha kugira umutima mwiza umutima ndabyemeye kabisa ahubwo tugende mugezi wanyu nta kibazo tugende. Igare ryanjye riri hehe? Iki? Igare? Dore baciye aha ngaha baririho kandi nakurebaga. Nawe wababonye. Tuba twicaye hano koko tutanareba. Oh no! Ubufasha bwanyu. Ahubwo ngiriye neza wanshyiramo nka desa nkajya. Nanjye mwana, nanjye nashakaga ubufasha. Igare ry'abandi nari naritiye. Ugomba kurizana byanze. Ariko ubundi shaka. None ushaka ubufasha kandi ufite amaboko. Nanjye yose ndatwara. Ugize ute? Ndatwara nanjye njye kuyagura.